abari mu Rwanda n'abari hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye, ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Mbaye ikaze mu kiganiro Irimfasha ry'umunsi. Uyu munsi wa none tugeze ku gice cy'ijana na gatandatu cy'Irimfasha ry'umunsi, by'umwihariko tugeze ku gice cya gatatu cy'insanganyamatsiko twise ngo kwizera kw'abantu no kwizera kwa Aburahamu. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo igice cya 19 igice cya 17 umurongo wa 19 na 20. Matayo 17 umurongo wa 19 na 20. Maze abigishwa begera Yesu biherereye bati, ni iki yatumye twebwe bitunanira kumwirukana? Arabasubiza ati, ni ukwizera kwanyu guke. Ndababwira ukuri yuko mwaba mufite kwizera kugana kuto ka sinapi, mwabwira umusozi muti va hano ujye hirya wahava, kandi nta kizabananira. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi wa none muri iki gice cya gatatu cy'insanganyamatsiko twise ngo kwizera kw'abantu no kwizera kwa Aburahamu, mu gice cya mbere cyatambutse twarabisobanuye tugaragaza uburyo kwizera kw'abantu twara kugaragaza uko ariko tubona hari ibyo abantu bizera mu by'ukuri bitagombye ko umuntu yizera, ahubwo ari ibintu bimurimo wabishaka utabishaka, uko ni ukwizera umuntu wese agendana. Ibyo twabivuzeho, ariko by'umwihariko tuvuga yuko aho turasobanura yuko kwizera kwa Aburahamu ni kwa kwizera gufata ibitariho, ni kwa kwizera gufata ibitakabayeho ukabirema, ni kwa kwizera kurenza ukwizera k'umuntu kwa kundi gufata ibintu bitakabayeho ukabifata nk'ibiriho. Imana yo mu ijuru nidufashe cyane. Reka turebe ku kwizera kwa Aburahamu ni ukuye mu by'ukuri. Iyo umuntu yizera yuko azubaka inzu afite ikibanza, reka nsubiremo, iyo ufite ikibanza akenshi ukizera yuko uzubaka inzu, uko ntabwo ari ukwizera, cyangwa se uko ntabwo ari ukwizera gukomeye, kuko akenshi ufite ikibanza biba bishoboka yuko kubaka inzu biri hafi. Ikindi, kwizera yuko uzabona diplome urimo wiga ntabwo kuko ari ukwizera. Igihe cyose uri mu ishuri wiga wizeye yuko uherezo uzasoza amashuri ugahabwa impamyabumenyi. Imana yo mu ijuru idufashe cyane. Kandi kwizera yuko uzabyara utwite, ibyo nabyo reka mbyere kwita kwizera, kuko igihe cyose niwe umuntu atwite igikurikiyeho ni ukubyara. Kwizera yuko uzajya i Burayi waramaze kubona visa, ibyo ntabwo ari ukwizera. Kwizera kuzajya muri Amerika visa ihari cyangwa se na tike ihari n'ibindi biri aho ngaho bigaragaza yuko uzagenda, ibyo ntabwo ari ukwizera. Ikindi, kwizera yuko uzashaka umugabo cyangwa umugore ufite fiance mufiansanya biri hafi rwose, ibi ntabwo ari ukwizera. Impamvu ngiye ntondagura ibi byose nkabigaragaza ni uko hari ibintu umuntu yizera ariko afite ibimenyetso bigaragaza yuko bizaba. Kwizera yuko uzabona akazi ariko ufite umuntu akubwiye ati nzabikugiramo, ukagera uvuga utwe rwose hari icyo nizeye, ibi ntabwo ari ukwizera, ntabwo ari ukwizera. Reka mvuge gato cyane. Ubundi kwizera ni ukwizera ibintu bitariho, n'ukwizera ibintu bitariho, haba mu isi ibiriho, haba no mu isi bitariho, haba mu isi bifatika, haba no mu isi bidafatika. N'ukwizera ibintu bitariho. Kwizera kwimura imisozi, kwizera gukora ibidashoboka, gukora ibidashoboka bikabaho. Imana yo mu ijuru idufashe cyane. Kwizera kubasha gukiza HIV, kubasha kugukiza, kwizera kubasha gukiza diabete, kwizera kubasha gukiza kanseri, kwizera kubasha gufata za ndwara zose abaganga bavuze ngo ntibikunda, ariko kwizera kubasha gukiza izo ndwara. Reka mabwire cyangwa se nkubwire ngo cyangwa wongere ukure bya bindi mu buzima wagiye ubona ko bidashoboka,
birahari bimwe uvuga uti ibi ni ibyanjye, ibi byakunda, ibi ni byakunda. Burya abantu bajya bagira bitewe no kwizera k'umuntu, hari ibintu akikarasana akavuga ati iki ngiki ku bwanjye cyakunda, iki ntibyakunda, iki byakunda, iki ntibyakunda. Ariko yamubwiye ngo kubwo kwizera nta kintu na kimwe kidashoboka. Kwizera kujya gufata imyanzuro y'urukiko iri positive ikayihindura negative. Kwizera kujya kuzura ibintu byapfuye bidahari umuntu yashyinguye burundu kukongera kukabibeshaho. Kwizera Yesu yaravuze ngo abangaba bamusanze ngo bahereye mu gitondo birukana umuntu wari urwaye dayimoni igicuri. Abigishwa ba Yesu bahera mu gitondo bamwirukana dayimoni yanga kugenda, ngo ariko bibagezaho ngaho Yesu Kristo ahageze baramumwereka ita cya dayimoni. Barabaza ati ariko ko twebwe twahereye mu gitondo turikana umudayimoni akanga kugenda, ko twebwe twagerageje bikanga. Ariko Yesu arababwira ati arababwira ati nukwizera kwanjye gukeye. Avuga ati niyo mwagira kwizera kungana gutoka sinapi mwabwira uyu musozi ngo uyu mukuge hariye. Ati kandi umusozi wabumvira. Urumva kwizera babwire nukwizera kungana n'akabuto ka sinapi. Nukwizera akabuto ka sinapi sinapi na akabuto gato cyane nta nuko kangana n'ishaka. Akaba ngo niyo mwagira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi mwakwimura umusozi. Hanyuma reka nkubwire hari no byinshi bitakuretse mu buzima bwawe bitewe nuko wabuze kwizera. Imana yongere guhe kwizera mu izina rya Yesu Kristo. Mugire amahoro y'Imana. Reka dusenge Imana. Senye mwene data mushoboze.